Abasore watugiriye inama, ko mba ndeba ibintu uyu munsi byakomeye. Okay, inama ya mbere nabagira, kuvuga ngo uzirinde gukina match za gicuti ahantu henshi hatandukanye n'amakipe atandukanye, kubera ko bishobora kurangira uvunitse kandi igihe cyawe cyo gukina kitaragera. Icya kabiri, You get it? ntukagure umukinnyi wakiniye amakipe akize ahemba cyane, kubera ko bishobora kurangira udashoboye kumwitaho umuhe ibyo akeneye byose. Icya gatatu, uko ikibuga cyaba cyiza kose, ntugakine utambaye inkweto, kuko bishobora kurangira ukandagiye nk'icupa cyangwa ugahuramo n'ibindi bibazo bikomeye cyane. I don't want Ariko nanone peace. mbere yo gukina match bakwiye kubanza bakata ibyatsi neza ku buryo ukinira ahantu hafite isuku. I think you are genius, teacher. No, ikindi kandi nanone, burya ntuzanagurwe n'umukinnyi ufite ubunararibonye, kubera ko kumushyiramo système zawe bizakugora. Urumva baranyuze mu maboko y'abatoza benshi, bamwe bamushyiramo ibi, abandi bakamushyiramo biriya. Hari igihe usanga système akoramo ibintu wowe atari yo yawe, so biragoranye cyane. Kubyina iyo njyana. Kubyina iyo njyana kabisa ni hatari. Ikindi cya nyuma wenda nakubwira nti umukinnyi nawe ari mu biganiro n'indi kipe we, cyane cyane indi kipe yahozemo, uwo nguwo mureka agende, ntabwo ushoboye kumwaffordinga, kubera ko ntabwo waba ari uwawe, ukwiye kumureka akagenda. Ndumva ari ibyo ngibyo. Thank you, teacher, thank you. Anytime, bro. Go and ask your grandfather. Dukoresheje uburyo bw'umupira, tubwire, ubanye gute na chérie wawe? Banyanditseho igitego ntatsinze. Ute rero? Ubyumve ngo nta nubwo nari nagiye no mu myitozo, cyangwa se wenda ngo ntere na poteau, wenda umupira uvemo. Ubu ndi mu mazi abira, ndi gushaka ukuntu nakoresha VAR kugira ngo barebe uwatsinze igitego bya nyabyo, bakimwandikeho. Ikipe nkinamo iradefanda cyane ku buryo kwibonamo igitego bigoye. Aho hari agakipe ko mu cyiciro cya kabiri kampaye imyitozo, ewana mfashwe neza. Ibikorwa biyumvuye mu kazi mbanagamo za hat-trick gusa. Mfashwe neza bya hatari, ndumva nzanigumirayo. Naguze umukinnyi mwishimiye, akina neza, dutsinda ibitego, ibintu bimeze neza, ariko muri iki gihe naje kumenya ko ari mu biganiro n'ikipe yahozemo kera, kandi ntabwo ifite option yo kumugura. Kasongo. Ubwo rero byarandakaje cyane, bituma ntekereza uburyo nshobora kumwicaza ku gatebe, cyangwa se nanone nkamutiza nko mu ikipe zo mu byiciro byo hasi. Ejo bundi naje kumenya ko ikipe nkinamo yabonye umwataka wa hatari undenze. Ubu ngo bari mu biganiro rwihishwa, bari gushaka ukuntu bamuzana bakamunsimbuza. Ubu nyine bagiye kunta mu bishanga, baranshyira ku gatebe cyangwa njye mu cyiciro cyo hasi tu. Icyiciro cya gatatu kirakubonye. Mba ndi mu mazi abira kabisa. Pole, bro. Ndashaka aho njya nkorera imyitozo kugira ngo nzamure urwego. Ihangane. Sha, ejo bundi rero nabonye umukinnyi mwiza, ndamusinyisha ntamwatse birth certificate, bangize ibyago aba aravunitse amezi 9 yose. Sha, ubu ndi kwicuza impamvu ntigeze mwaka birth certificate kabisa. Ubu ndi mu byago bikomeye cyane. Ubu ntibimenyekana. Gusa tayari nyine ubwo ni rwago. Pole, bro.